kuganira ku nsanganyamatsiko y'icyumba cy'umukobwa. Ahangaha rero twasuye icyumba cy'umukobwa kiri mu bigo by'amashuri bitandukanye. Aha rero twaganiriye n'abo bana Nyampinga, maze ubundi batwihera ubuhamya bw'impinduka icyo cyumba cyazanye mu buzima bwabo. Reka tubanze rero twumve aba bana Nyampinga twaganiriye batubwira ingorane bagiraga ubundi iyo batungurwaga n'imihango igihe iki cyumba kitari cyagashyirwa. Reka tubumve. Njye nari ndi mu ishuri numva ibintu bitangiye gushoka, ndebye nsanga nagiye mu mihango, nkiza mugenzi wanjye umupira haraniza nzirika ku kibuno, ndagenda njya kubibwira mwarimu ko nshaka gutaha ko narwaye. Mwarimu ntiyabyumva, arabanza kunyihorera, arangije ndamusobanurira neza mubwira uko byagenze, mubwira ko nagiye mu mihango nkaba narwaye. Ngeze mu rugo ndagenda ndakaraba ndaryama, noneho ngarutse nsanga batanze ikizamini, tugiye gufunga nsanga nasubiye inyuma kubera ntakoze ku kizamini. Njyewe Kanyama nyina mu mwaka w'amashuri wa kane, Kanyama nari mfite imyaka 18, bwari ubwa mbere mbona imihango. Umwigisha nkunda ari kunjya cyane muri uruhande rw'ibumoso, ubundi ndajya ubwoba, ubuse nawe basaba barandoze, ndavuga ubungu ubuse nawe wasanga barandoze, ubundi saa yine dusohotse njya mu rugo mbwira mama barandoze, arambwira uri kumva umeze ute, ndamubwira umwumva nkunda ari kunjya kandi ndikumva hari kujya mwene hano, yanga kubimbwira ndamwihorera. Muri iminsi ya kwishyura hakumaza kunjya n'ijwi n'uri kumanuka mu ikariso mbona ugasa imana ibi ngibi ni ibiki, ngeze kuri hose ubundi ndebye mu ikariso mbona ni amaraso, ubundi ngira ubwoba bwinshi cyane kubera ko bwari ubwa mbere mbibona, ndagenda ndakomeza ndicara kubera ko nari nicaye hagati y'abahungu babiri, ubundi mfagurutse iwacu barambwira ngo wiyanduje, ndumva wiyanduje hehe ubwo njya nsa nabi barambwira, ariko wiyanduje mu kuba wagiye wowe, ubundi ndagenda babaza ugasa wowe mwambwira ibi ngibi hari ibiki byambaye ko ndi kubona amaraso ari kumvaho cyane, ubundi arambwira ubwo mu kuba wagiye mu mihango, ubundi ahita ko ngiye nasanga harimo uruhushya, ubundi arambwira ngo ataha, nyeretse n'ukuntu byabaye arambwira ngo ataha uzaze wakize, ubundi nyine nagiye njya mu rugo nkomeza akazi ko mu rugo, ubundi bose baramenyera urusaku niyandushe barambwira ngo erega ujya njya gufata ifoto y'isuku, ubundi ntabwo nari nzi kuyambara njyewe, ubundi mukubanza arabinyereka numva ndamushimye cyane. Mumfashe rero tubashimire, barakuze cyane kuba baremeye kuganira natwe, tunabakumva ku karirimbo turahita twumva n'ushinzwe icyumba cy'umukobwa ku kigo kimwe atubwira impamvu batekereje kugishyiraho n'icyo kibamariye n'ingamba bafashe mu rwego rwo kugikoresha neza. Reka nawe tumwumve. Iki cyumba kijya kubaho urareba mu myaka ishize umwana w'umukobwa yagiraga ikibazo cyo kujya mu mihango, yamara kujya mu mihango akumva isi imushiriyeho, akumva kwiga birarangiye ndetse agahita ataha, rimwe na rimwe yagera muri icyo gihe akaba yajya asiba akamara nk'icyumweru. Noneho baravuga bati icyo ni ikibazo, mu rwego rwo kugikemura rero nibwo bazanye icyo cyumba, kugera byibuze umwana w'umukobwa nagira ikibazo cy'imihango abashe kubona ubufasha bwa hafi akomeze n'amasomo nk'uko bisanzwe. Icyo mbona cyakemuye igabanuka ry'abana bata ishuri cyangwa gusiba biragaragara, kuko yajyaga mu mihango yakubitaga nk'iminsi itatu ine, mbega igihe cyose amara ari mu mihango akumva ko adashobora kujya ku ishuri, ariko aho cyaziye araza akiga akamenya ukuntu nyine abyitwaramo, yabona nta n'ubushobozi yari n'igihe wenda bisa nk'aho bitanamutungura, ariko abona nta kuntu yabigenza akambwira nkamufasha, byagabanyije isiba no kuva mu ishuri. Ikiganiro ni Nyampinga, iterambere ry'umwari. Aha, ishimwe ryinshi yo kubwa byinshi utubwiye ku cyumba cy'umukobwa. Bani Nyampinga twaganirije gu batubwiye ko burya ngo amanota yabo yiyongereye kubera iki cyumba cyaje. Ntabwo urabizisha nyine bari baragowe ariko barashubije. Aha ngaha kandi rero batubwiye ko banahabwa amakuru ku buryo buboroheye binyuze ku barezi babo. Reka nabo tubakire twumve igice cyabo cya mbere, ni ukuvuga ngo hari buzeho n'igice cya kabiri. Nk'iyo wenda umwana agize ikibazo yiyanduje ajya muri dushe akaza nyine agakaraba akihanaguza yatawuri birimo akisiga amahema harimo n'amavuta, undi akabasha guhindura pade nta kibazo, harimo n'amakariso iyo yiyanduje nyine biramufasha nyine. Ushobora kuba wicayeho muri kase ukabaho ngombwa ko wiyanduza wenda utari wabiteganyije cyangwa se
utarubizi neza kwa nyine yaranitse ikunda guhindagurika ikaba ngombwa ko naha wenda mu rugo ari kure nanitse mfite ariko hano ndaza nyine kuri iki cyuma gihari ntacyo muri byo nyine nkasubira mu ishuri nkaniga nyine n'abantu bajyaga basiba kubera bagiye nko mu mihango birashoboka cyane ari umuntu uyijyamo akagira nk'ikibazo abaze ko yijyamo akarwara cyane mu nda akamurya akavuga ati kugira ngo nze ku ishuri ngo umwe serere nifite ukuntu nyine ndiba neza bikamuhitiramo ko agomba gusiba kugira ngo abantu abanze bakire nyine kubera iki cyumba imyigire yacu isigaye igenda neza kuko kitaraza nari mfite amanota 48 ku ijana ariko cyamaze kuhagera ngira 73 ku ijana wajya gusiba najya gusiba nyine kubera izo mpamvu mbwire rero nk'umukobwa wise hano iki cyumba kitari cyahagera mbere ukiri hano iki cyumba kidahari ni gute mwigaga iki cyumba kitari cyaza twahuraga n'ibibazo byinshi kuko wararwaraga bikaba ngombwa yuko utaha ujya mu rugo kuva hano gushyika mu rugo ugasanga ni ibibazo byinshi uribwa mu nda se cyangwa se nyine uhuye n'ibindi bibazo by'abakobwa nawe uzi byaratubangamiraga cyane bikatugora none se ibyo ngibyo hari ahantu bihuriye no kuba imyigire yagenda nabi kino cyumba kitaraza wararwaraga niba wenda ufashwe nka saa mbiri ugataha amasomo ukabura aho ikigoroba uratakaje ariko kuva kino cyumba cyaraje ni byiza mu myigire urarwara ukazajya muri iki cyumba ukitunganya umara kwitunganya ugasubira mu ishuri ukongera ukiga amasomo akagenda neza itandukaniro riba rihari urabona yuko wenda ku kigo iyo hari icyumba cy'abakobwa nkumva namwe ubwanyu mufite agashema kuko mufite icyumba amakotegisi abaye n'abana biga batayazi ubwo wagira nko ku kigo bigatuma uhamenyera iyo kotegisi ubwo wa mwana ku kigo cyangwa hatari nk'icyo cyumba ntabwo ashobora kubimenya ikindi namwongereraho wenda nko ku kigo kiriho icyumba cy'abakobwa haba hariho nk'abana benshi wenda batarageza mu gihe cy'uburumbuke icyo gihe niyo mucuranye muri mu ishuri akabigeramo watabizi wowe wabimenya uhita umufasha uburyo mwagera kuri duwayene mukamukemurira icyo kibazo bityo mukajyana mwigishanya uburyo ki mugomba kujya hariya nawe nuko bibareba kugeze muri cya gihe cy'uko nawe hari abahakenera kugira ngo amasomo adatakaza noneho muri cya kigo kitagira icyumba cy'abakobwa we ni ukuvuga ngo wa mwana nagera mu gihe cy'uburumbuke bitewe n'uko cya cyumba kidahari kandi n'uwo bicaranye nawe atakibona ngo ajye kwitunganyirizamo bityo bizatuma nawe amushishikariza kuvuga ngo ihita witahira cyangwa se namuherekeza bityo amasomo bayahombe ikiganiro ni nyampinga ijwi ryacu urubuga rwacu abanyeshuri bo muri iki kigo barakoze cyane ku bw'ikiganiro cyiza twaganiriye ariko mbere y'uko twumve akandi gace ka kabiri reka tubanze twumve ikiganiro twagiranye n'abakobwa batandukanye batubwira impinduka y'icyumba cy'abakobwa cyazanye mu buzima bwabo ariko nanone dufite n'akandi gace ka kabiri benshi mukunze kumva icyumba cy'abakobwa ariko ushobora kwibaza ngo icyumba cy'abakobwa kigizwe n'iki ese kiba kimeze gute uyu munsi turi kumwe n'abana bo kuri iyo primaire turagira ngo tubabaze ese icyumba cy'abakobwa kiri hano kimeze gute icyumba cy'abakobwa kigizwe urugi ni urw'umutuku amarido ni ay'umweru amabati ni ay'ubururu harimo n'isanduku iba irimo kotegisi n'amakariso iyo umwana w'umukobwa agize ikibazo aragenda akiyuhagira akambara kotegisi n'ikariso bikarushaho kumufasha kwiga neza nk'uko umunyeshuri rero yabivuze iki cyumba ni icyumba kinini mu bigaragara kirimo umwuka uhagije gifite amadirishya abiri manini ku buryo ubona koko ko umwuka winjira neza ndetse gifite n'amarido mu ruhande rw'iburyo harimo igitanda gishashe neza cyane kiriho na esima hanyuma imbere yacyo hari akameza gateretseho icyo nakwita nk'ikintu cy'igikarito ariko gikoze mu cyuma kirimo amakotegisi menshi ndabonamo amakotegisi nkabonamo esime nkabonamo amasabune nkabonamo amavuta ndetse n'amakariso hanyuma mwambwiye ku bijyanye no kuvuga ngo umwana w'umukobwa donk iyo agiye mu mihango atabyiteguye arabanza akajya koga ariko muri iki cyumba nta dushe mbonamo ese mwoga hehe twebwe iyo twaje hano baratubwira ati mufate amazi tukayafata tukayashyira mu ibase tumara kuyashyira mu ibase tukoga tukambara tukajya kwa koropa tukayasohora mwogeramo hano
Yego. Ngaho ndashaka umwe muri mwebwe akore nkaho yinjiye muri iki cyumba ambwire akurikije icyo abanza gukora n'icyo akurikiza gutyo gutyo. Iyo ninjiye muri iki cyumba ninjirana na maitresse kanyereka ibintu ndi bukoreshe kanyereka n'indobo imwe y'amazi. Ninjiye ni buri bukoreshe watubwira haba hari mike. Harimo kotegisi, ikariso. Ese iyo kariso imaze kugukoresha urayigarura? Oya, ndayigendana akaba ari iyanjye. None se ubu ntabwo zijya zishira niba mwese buri wese tuvuge bimubayeho habayeho nka batanu bose kandi mutabyiteguye ariya makariso ntashira vuba? Iyo ashize batanga raporo bakazana ayandi. Aha ngaha muri iki cyumba rero kuri bwa buriri nababwiye ndahabona ishimwe. Reka mbaze abo bakobwa isi iyo shimwe bayikoresha bate? Ishimwe iyo urangije koga urihanagura, warangiza ukisiga, warangije no kwambara, niba mu nda hari kukurya ukaryama, niba atari kukurya ugakomeza ukajya kwiga. Ndagira ngo mbabaze ese ni gute mukorera isuku kino cyumba? Hari abakozi babigenewe bakorera isuku kino cyumba cyangwa mwebwe ubwanyu ni mwebwe mugira initiative mukavuga muti reka tujye gukora kiriya cyumba kuko ni icyacu kiradufasha? Twebwe ubwacu tugikora buri munsi, tujya dukora twareba niba bitameze neza tugasasa tugakoropa amadirishya ni turayanagura tukamesa n'amarido twarangiza tugakinga. Abakobwa rero barakoze cyane, reka mbashimire cyane kubera bemeye kutuganiriza bakaganiriza ikinyamakuru ndetse n'ikiganiro Ni Nyampinga.